Now we see you quanga. We should see agenda. Ariko biba byiza iyo ufite uririra ni watuma hari irira ryanjye narimwe rigwa ku butaka ku rutugu rwawe niho ndirira aho nagera akumva ariyo nzira niho nkundira reka nkubwira shaka bakagenda uwampereza yo ariko wowe umeze nk'igiti giteye ku mugezi amababi yawe ntajya yuma abamukiye kimwe no mu itumba aho umuntu ntagera akumva